dufite amashimwe mu mitima kubwo imirimo Imana yagiye gukorera, imirimo Imana yagiye gukorera tutazi. Dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze. Dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze. Hari ikindi gitero kivuga ngo kandi isengesho ryawe rya buri munsi ngo dusabe kugumana n'Imana. Turirimba izo bintu uyu mwaka byari bikwiriye ko tutiringira ubutunzi bwacu, byari bikwiriye ko tudatekereza abakomeye. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo afite connection, ngo afite connection mutiyobora mu ijana, mutiyobora wagize ikibazo ngo umuntu umufasha, ariko ibyo byose tubikureho amaso, dusabe Imana kugira ngo Imana yonyine ari iba connection yacu muri we, kuko niyo yonyine itazibuka kugirira abayo. Kandi isengesho rya buri munsi dusabe kugumana n'Imana. Kandi isengesho rya buri munsi dusabe kugumana n'Imana. Kandi isengesho rya buri munsi
kusoma umurongo wa 8 n'uwa 9 umurongo wa 8 n'uwa 9 nsonye Zaburi ya 16 umurongo wa 8 n'uwa 9 Zaburi ya 16 umurongo wa 8 n'uwa 9 Ashize Uwiteka imbere yanjye iteka yego kuko ari iburyo bwanje sinzanyeganyezwa kuko ari iburyo bwanje sinzanyeganyezwa Imana ihimbazwe nicyo gituma umutima wanjye unezerwa nicyo gituma umutima wanjye unezerwa niyo ndi mu makuba niyo ndi mu byago nuko Uwiteka ari iburyo bwanje ubwiza bwanjye bukishima kandi ubwiza bwanjye bugahora bukeye bwishima kandi n'umubiri wanjye uzagira amahoro amen umubiri wanjye uzakira indwara zose uzagira amahoro ndagira ngo duhindure iri sengesho tuvuge ngo shize Uwiteka imbere yanjye iteka uyu mwaka wa 2022 ari utuyobora muri no minsi yari indirimbo natekerejeho yo mu gitabo cyo gushimisha izivuga ngo mfata ukuboko kwanje mungendeshe ngujane ungeza heza kuwiteka uwo muri nzendekeza aravuga ngo sinagira aho ngera tagufite taho twagera tudafite Imana tibishoboka hari igihe abantu bazabibesha umuntu akumva ko ubuzima bwe buri tracé yabikora n'uko Imana itabikora ariko nizera ngo sinagira aho ngera tagufite kandi mwama ushaka konje ari ujana uyu mwaka ndashaka ngo tubwire Imana ngo aho ushaka ko tuja ariho utujyana ikagira ikindi gitero cyiza mu mwaka murabona uyu mwaka utangiye narabitekereje ubu abantu bazama kwandikira za message ngo uzagira umwaka mwiza w'imigisha w'ibyishimo w'amahoro wiki ariko tukibagirwa kuko imyaka yose duhura muri intama ntabwo twabaho tudafite intama ariko umurinzi aravuga ngo ibyago n'ibitero uzumvise ngo turize umutima wacu nimba ngo naje ndaza guhungiraho ndubuke ntahandi twaruhukira mu Mana niyo hakaba ikindi gitero indirimbo yafashije namwe niwe muyizi n'urugero rw'ububizi ikavuga ngo ubu naho nahishwa ku ntabara hari igihe tudashwa gutabarwa n'Imana kuko Imana ikakwihisha Yobu hari igihe kimwe yavuze ngo ndaje iburyo nkakubura ndaje ibumoso nkakubura hari igihe uzihishwa gutabarwa n'Imana ariko tugomba gukomeza kugira ibyiringiro muri izo gihe zo kutabona Imana zo kwibaza ko Imana ndasenga ndagerageza gukiranuka ndagerageza gukora ibintu niki nagukoreye Imana kugira ngo mpure n'izintambara ngo nubwo nahishwa ku ntabara nizeye gusa uzakomeze kwizera nizeye kuzanjana ukanguze ibi bizagira igihe kimwe mufata ukuboko kwanje ngendeshe ujane neza heza kuwiteka nicyo cyo nifuza ngo uyu mwaka tutangize tuvuze ngo Mana utuje imbere iteka kandi gufata ukuboko utugendeshe ntitugende twenyine tujane nawe ibe symbole tuzafata ibe drapo tuzagenda tumanitse tuzatubwira Imana ngo ngushize imbere iteka mu bibazo gushize imbere mu byiza gushize imbere mu birori mu makuba mu bukene mu kurwaza ni wowe nashize imbere iteka muri uyu mwaka kandi kuko uri iburyo bwanje sinzanyeganyezwa ibinyeganyeza abantu bibaho muri uyu mwaka ashobora kuza ibikunyeganyeza ntibizabigura mu buzima duhura n'ibitunyeganyeza ariko izo nibiza bikunyeganyeza uzi ubibutsa Imana uvuga ngo wa mwaka wa munsi dutangira guterana narakubwiye ngo uragushize imbere yanjye iteka sinzanyeganyezwa kuko uri imbere yanjye kandi n'igihe nzaba ntari mu kumva nizeye gusa ko hari umunsi nzatabarwa nawe nimwakira ijambo ry'Imana
watoranijwe kugira ngo mbagezeho ijambo. Sinari mbiherutse, Imana yabishatse. Noneho nicaye hano mbonye iki gikorwa gikozwe, Imana imuze ku mutima, inyibutsa inzozi narose mu minsi ishize. Izo nzozi naje kubona ari uwo mwana Usada. Ntabwo namubonye ngo niwe, yari kumwe n'abandi banyeshuri, nkabona ari abanyeshuri. Noneho Imana inzanira umunyeshuri umwe, iravuga ngo gira icyo umufasha. Noneho nkabona mpamagara abandi bantu twari turi kumwe ntazi, ntasobanukiwe, nkabasaba ifu, nkabasaba isukari, nkabasaba gaza, mbese mbasaba ngo mukorere igikoma. Noneho izo nzozi ndabyuka, numva umwuka arampatira kuzandika, ubundi njya mbyibagirwa, ibyo narose nkabyibagirwa pe. Ariko ndicara ndasenga, mbaza Imana nti izi nzozi zisobanura iki? Sinsobanurire. Imana irambwira ngo igihe kiraje, ngo ndetse kirasohoye, ngo ubwami bw'Imana si ubw'amagambo gusa, ahubwo ni ubw'ibikorwa. Shimiye Imana rero ku gikorwa kibereye hano. Umutima ahereye ko ambwira ko cyari ikibazo cy'uyu mwana. Imana iha umugisha abo yakoresheje bose, n'abandi izakomeza gukoresha. Mwumvise iri jambo, ubwami bw'Imana si ubw'amagambo gusa. Igihe kirageze ko tuva mu magambo. Twavuze amagambo menshi kandi kenshi, ariko igihe kirageze ko dushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana. Noneho impaye ijambo ry'ubuhanuzi, nanjye nabaye umuhanuzi. Ayo makuru murayazi. Haleluya. Abantu bose bakoze icyo gikorwa, mwakirira ijambo ry'ubuhanuzi riri muri Yoweri ibice 2:25 kugeza kuri 27. Agire ubisoma abisome. Mbwiwe ngo nibyo abakoze icyo gikorwa, kandi jewe wabirose, jewe wabibwiwe, jewe wabyeretswe, hari icyo nakoze. Ariko buriya umuntu akora akoreshejwe n'Imana, ntabyo yankoresheje. Ariko abo yabikoresheje, mwakira iryo jambo ry'ubuhanuzi. Bisome, soma abantu bumve. Yoweri ibice 2 25, hera kuri 25 manuka. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'ubuhima n'ubuzikira n'akagumbu, zangabo zanjye zikomeye nabateje. Kandi muzarya muhage, muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Amen. 27, muzamenya yuko ndi mu Bisirayeli, kandi yuko ari Uwiteka Imana yanyu, nta yindi ibaho. Ni ukuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Amen. Mwakira ibyo n'iryo jambo ry'umuhanuzi, kandi n'undi wese uzumvira ijambo ry'Imana akajya ashyira mu bikorwa ijambo, ubwo buhanuzi n'ubwe. Nanjye narabuhawe, ariko ntabwo nari nabiteganije, ariko umwuka arabimbwiye. Biri jambo ni ritange hano kuri buri wese uryumva akaryakira, akarishyira mu bikorwa. Imana irirahiye bizagushumbusha. Reka neyo kuri komantaho kuko sibyo nahawe. Ngiye gusoma rero amagambo nahawe y'Imana tugomba kuganira, ndabivuga mu mwanya muke
kandi muto. Ijambo rya mbere turarisanga mu gitabo cya Yosuwa ibice 17 ndisomera. Tega amatwi. Ngo kandi umudugudu n'ibiwurimo byose bizashinganirwa Uwiteka. Ariko maraya uwo Rahabu aba ari we uzarokokana n'ab'inzu ye bose, kuko yari yarahishe ba batasi twoherezaga. Amen. Ngo namwe muzirinde mu buryo bwose ikintu cyose cyashinganishijwe, kuko nimugikora muzazanira urugerero rw'Abisirayeli umuvumo n'amakuba. Ngo ariko ifeza yose n'izahabu n'ibintu by'imiringa n'iby'ibyuma byose byerejwe Uwiteka bizajye mu bubiko bwe. Amen. Reka twongere tujye muri iki gice gikurikira, gice cya 7 muri Yosuwa nyene gikurikira. Ndahera ku murongo wa 19 ndamanuka ngeze ku murongo uhera. Ngo maze Yosuwa abwira Kana ati, mwana wanjye, ndakwinginze wubahe Uwiteka Imana ya Isirayeli, uyaturire, maze umbwire nonaha icyo wakoze, ntumpishe. Akani asubiza Yosuwa ati, nukuri nacumuye ku Uwiteka Imana ya Isirayeli, uko nabigenje nuko nabonye mu minyago umwambaro mwiza wa shinari na shekeli z'ifeza 200 n'umuhimba w'izabibu w'igipimo cya shekeli 30. Ndabyifuza merako ndabyenda bihisha mu gitaka, biri mu ihema ryanjye hagati n'ifeza iri munsi yabyo. Uwo mwanya Yosuwa yohereza intumwa zigenda zihina mu ihema, zisanga bihishwe mu ihema rye ifeza iri munsi yabyo. Tega amatwi. Nuko babikuramo babizanira Yosuwa n'Abisirayeli bose, babirambika imbere y'Uwiteka. Yosuwa n'Abisirayeli bose bafata Akani mwene Zera, benda ifeza n'umwambaro n'umuhimba w'izabibu n'abana be, abahungu n'abakobwa, n'inka ze n'indogobe n'intama ze n'ihema rye, ibyari birimo byose bijyanwa mu gikombe cyitwa Akori. Amen. Bagezeyo Yosuwa aravuga ati, niki cyatumye utugwa nabi? None Uwiteka arakugwa nabi uyu munsi. Abisirayeli bose bamutera amabuye, n'urubyaro rwe barutera amabuye, maze barabatwika. Birangiye bamurenzaho ikirundo kinini cy'amabuye, kiracyahari na bugingo n'ubu. Nuko Uwiteka arigarura, areka uburakari bwe bukaze. Nuko izina ry'Uwiteka, nuko izina ry'icyo gikombe ni Akori na bugingo n'ubu. Mwakire ijambo ry'Imana.
mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Buriya umuhanuzi uhanura uko yategetswe ibintu bigenda neza. Umuririmbyi uririmba uko yategetswe ibintu bigenda neza. Umwigisha wigisha uko yategetswe ibintu bigenda neza. Umubwiriza ubwiriza ubutumwa uko yategetse ibintu bigira gute bigenda neza. Reka mbabwire, tuhawe amagambo meza yuko nta n'umwe uzongera gukorwa n'isoni, kandi yuko tuzashumbushwa iby'inzige na garungu byagize gute byariwe. Iryo si ijambo ry'Imana. Wavuga uti se Imana irivuguruza? Ntabwo Imana ijya yivuguruza. Iyo ivuze ijambo haba hari kondisiyo. Imana yo yavuze, yasezeranye, ariko nawe ugomba kubigiramo uruhare kugira ngo ibyo Imana yavuze bigukorerweho, kugira ngo ibyo Imana yagusezeranire bigusohorezweho. Ugomba kuba ubifitemo uruhare. Twumvise hano amakuru y'umugabo Yoshua n'Akani. Reka nongere mbibutse twibukiranye Yoshua ni muntu ki. Yoshua ndamuvugaho nk'uko Bibiliya yamuvuzeho, ntabyo nongeraho nta n'ibyo ngabanya. Yoshua yari umwe mu batasi 12 bagiye gutata igihugu cy'Yeriko. Yoshua yari umugabo w'intwari, yabanye na Mose, yagendanye na Mose, yigiye ku birenge bya Mose. Yoshua yabaye umugabo w'ingabo za Isirayeli. Yoshua yabaye umuyobozi w'ubwoko bwa Isirayeli guhera nyuma y'urupfu rwa Mose kugeza nawe apfuye. Turi kumwe mu ntega amatwi. Yoshua Imana yamuvuzeho ibintu byinshi bikomeye. Yoshua agihamagarwa Imana yaramubwiye iti, Yoshua ni wowe nshaka yuko uzambukana ubu bwoko ukabugeza he mu gihugu nasezeranije basekuruza babo. Dore Mose ntagihari, yarapfuye, ariko ubu ni wowe ugiye kujya mu cyimbo cya Mose, ni wowe uzabagezayo. Mose yapfuye bageze hakuno ya Yorodani. Ni ukuvuga ngo imbere yabo hari Yorodani, hari Yeriko, hari na ya mahanga yose Yoshua yagombaga kurwana nayo kugira ngo ubwoko bwa Isirayeli bubashe kubona igihugu cya gakondo, igihugu Imana yasezeranije basekuruza. Amen. Urumva Yoshua ageze muri icyo gihugu, amaze kwambuka Yorodani, ikibazo cya mbere kivuyeho, ikibazo cya kabiri kirinjiye. Niko bimera mu buzima bw'abantu, kimwe kivaho ikindi kikaza, kimwe kivaho ikindi kikaza. Mu ntambara tudatinya ibibazo ibyo ari byo byose, tudahanga amaso ku bibazo, ahubwo duhanga amaso ku Uwiteka Imana yaduhamagaye. Ntidutinde tubwira Imana ibibazo byacu. Amen. Ahubwo dutinde tubwira ibibazo tubibwira Imana yacu, Imana ishobora byose. Amen. Noneho Imana ibwira Yoshua, imuha tekinike na strategy na tactique. Ubwo ni uburyo bwose bushoboka, abasirikare bo barabizi, bw'uburyo ki ugomba kurwana urugamba. Amen. Yeriko ntabwo yigeze irimburwa n'ibisasu bya kirimbuzi.
yarimbuwe na strategy na methode na technique na tactique. Ariko ibaze nawe, Imana iramubwira ati bwira abatambyi ayo makuru murayazi, mugende muzunguruke ayo makuru murayazi, sinyatindamo. Bagira gute? Babigenza uko. Icyabaye n'iki? Yari kugira ite? Iragwa. Barinjira bakora ibyo bagombaga gukora, bikiza umwanzi nyine. Ariko Imana yababwiye iti muri uwo mudugudu, niko ijambo ryatangiye kuvuga, n'ibiwurimo byose uretse Rahabu wenyine n'ab'inzu ye, ibindi byose ntimuzakoreho. Ibyo ni ibishingano, birashinganywe. Ibyo si ibyanyu, ibyo ni ibyanjye. Amen. Izahabu, ifeza n'ibyuma n'imiringa mwabyumvise, ibyo byari by'agaciro kuruta ibibindi, kuruta inka, kuruta inkoko, kuruta ingurube n'intama n'ibiki. Ibyo bari batuzi. Ati ibyo ngibyo muzabyereze Uwiteka, maze mubishyire mu bubiko bw'inzu y'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Wumva ko babibwiwe gutyo. Barangije, icyaje gukorwa n'iki? Umuntu witwa Akani. None wavuga uti Akani wo ni muntu ki? Nukuri Akani ntabwo ari umuntu wari uturutse hanze. Ni umuntu wari muri iryo iteraniro ry'Abisirayeli. Ni umuntu wumva aromboka. Yesu nashimye. Nkunda ijambo ry'Imana. Dushobora kubyina, tukishima, tukanezerwa, tugatahana amasezerano, ibintu bikamera neza. Ariko Imana yaza ikabigira gutya, igacishamo akantu, kandi ariyo yabivuze, kandi itivuguruje, kandi ibyo yavuze ni ukuri. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana ribereyeho kutwigisha, kuduhugura, kutuyobora no kuducyaha bibaye ngombwa, kubera urukundo rw'Imana. Ntabwo ku Mana ibintu byose, reka mbabwire, tukajya twikirigita ngo niturangiza duseke. Aha birakomeye. Iyo umuntu agiye kuvuga ibyaha, ibyishimo birahunga. Reka mbabwire, iyi Mana ishobora byose, iyi Mana ya Isirayeli ni Imana ifite amahame, ni Imana ihagarara ku cyo yavuze, ni Imana, ni data, si data se? Ni data. Buriya umubyeyi afite kuba yavuga akabwira umwana ati mwana wanjye, sinshaka ko ibi simbishaka. Amen. Hari n'igihe umubyeyi yakwihakana umwana kubera ibikorwa bibi umwana ari wakora. Warambiwe guhora umugira inama atumva, ukaba warakara ukavuga uti ndaguciye mu bana banjye, ntabwo uzongera kuba umwana wanjye, ukabivugishwa n'umujinya. Ariko bwacyo ukagira ngo tukigarura. Hari igihe Imana itajya yigarura. Imana ntishobora kwihanganira ikibi, ntishobora kwihanganira ikintu cy'ikizira kiri mu mutima w'umuntu, kibibaho kandi ufite amasezerano. None se reka nkubwire Akani, ndacyari kuri Akani. Yari mwene nde? Yakomokaga mu muryango ukomeye, umuryango wa Yuda. Amena. Ntugire ngo yari ingurukizi nkatwe twese, oya. Yari umwana ukomoka ahantu Imana yavuze, irasinya, ishyiraho sinyatire. Muri uyu muryango nzagendana nawe, nzabana nawe, nta n'uwo mu muryango wanyu uzabura ku ngoma yanjye iteka ryose. Amen. Akani yakomokaga aho ngaho. Turi abakirisitu, twarakijijwe, twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, dufite ubugingo ye kuko twakiriye Yesu. Amina. Ariko reka nkubwire, ntabwo biba bihagije. Kwakira Yesu no gukizwa ni ibintu bitandukanye, ni intambwe umuntu agenda atera. Hari intambwe
ya mbere utera yo kumwakira ukababarira warangiza ugakizwa. Yesu nashimwe cyane. Akandi nuko niko byari bimeze. Yari mu muryango ukomeye wa Isirayeli, yari mu iteraniro ry'Abisirayeli, yari mu bo Uwiteka yavuzeho amasezerano akomeye ko ari bo bagiye guhabwa gakondo aricyo gihugu cya Isirayeli. Yarayihawe se nako yabibayemo. Yari umunyamasezerano se, yari umwana w'Imana se. Reka nkubwire, ukizwa kwawe, kuba warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ntabwo bihagije. Kubyina kwawe, kuririmba kwawe ntabwo bihagije. Kubwiriza kwawe, guhanura kwawe ntabwo bihagije. Yesu nashimwe cyane. Reka mbabwire, uyu mugabo Imana yatanze itegeko y'ibintu byashinganishijwe. Arangije icyo yakoze n'iki? Aragenda yenda ku byashinganishijwe. Reka mubwire ibyashinganishijwe ibyo ari byo. Kandi natwe turiho kubyenda, turiho turabyifuza, tukabyenda. Yesu yaravuze ati, mwese abarushe n'abaremerewe, nimuze, nimuze mungane, nimuze musange, muzanire ibyo byaha byanyu, muzanire ibyo bibaremereje, muzanire ubwo burwayi, muzanire ubwo businzi, muzanire ubwo busambanyi, muzanire icyo kinyoma, muzanire. Yesu ashimye cyane. Ubwo bwibone bwanyu mubuzane, ibyo byose ntihagire na kimwe musigara, byose ni mubinzanire, mubinyikoreze kugira ngo muruhuke, muronke uburuhukiro mu mitima yanyu. Kuko noroheje kandi ndi umugwaneza, nemeye kwakira byose, ariko mwebwe muruhuke. Yesu nashimye. Haleluya. Akani intambara zose barwanye yarahari, yarazirebaga. Intsinzi Abisirayeli bagendaga bageraho n'ibintu atarinze kubwirwa, yarabibonaga. Ariko arangije ngo aromboka, agenda buke buke, aragenda yenda ku byashinganishijwe, aragenda arabihisha. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, aragenda bivanga n'ibye. Yesu nashimye cyane. Kandi ibyo yari afite byari byinshi kuruta ibyo yagiye kwiba. Nshuti muvandimwe, reka nkubwire, ndabwira akantu uraho. Ijambo ry'Imana ntabwo rijya ripfa kumanukira ubusa, ntibibaho, ntibishoboka, ntibibaho. Hano hari akantu mu iteraniro ry'Imana. Abandi barabyina nawe akabyina, abandi bararirimba nawe akaririmba, abandi baratanga nawe agatanga, arakora nk'ibyo abandi bakora. Yari ku rugamba cyo kimwe n'abandi, ariko muri we yari agifite ibyo yifuza, kwifuza iby'abandi. Noneho ntabyifuje ngo birangire. Reka mbabwire, usomye neza muzasome neza n'impamvu ibyamubayeho nabwo yabigizemo urundi ruhare inshuro ebyiri. Yesu nashimwe. Utese byaje kumenyekana gute? Bamaze kwambuka, bamaze gutsinda Yeriko, bicaye bamaze gufata uwundi mujyi witwa Ayi, uwo niwe turi butere. Yosuwa atuma abatasi baragenda, baragaruka baramubwira ati, ntiwirirwe wigora rwose muyobozi w'amabishopu, ntiwirirwe wigora, ibibazo byarakemutse, twaratsinze, twaranesheje intambara. Ayi bati, ni ahantu hato, ni akantu gato, ni akantu rwose, ntiwirirwe wohereza ingabo. Amina. Ramenye ntimukirare bashumba, muhore mucyaha, muhore muhana, muhore muteja, kuko akana arahari.
iteraniro. Akana ashobora kuba jewe, akana ashobora kuba wowe, ashobora no kuba n'ubundi wese. Nimwirare rero ngo ibibereye aha ni ibitangaza, ibi bigomba kuba ko Imana ikora uko ishatse, igakora ibyo ishatse, igakoresha bishatse, kandi igakorera ku gihe ishatse. Hari uwarazi ko uriya mwana ari buze, ariko Imana yamuraritse yamuzanye. Rero nimba igukoresheje ibyo ugatanga amafaranga yawe, ntabwo byo ntibihagije, kandi ibyo ntabwo wagomba kubyikubita ku gatuza, kuko n'Uwiteka wabikoze. Ahubwo uramenye, reka nkugire n'inama, uramenye ntuzanabyirate n'umunsi wa rimwe. Ejo ngo wumve ngo niwe wabikoze, ubikora uriya mwana umuzi hese, muhuriye he, mupfaniki? N'uwamuremye niwe wabikoze kandi yagukoresheje. Komeza ugendere muri ayo mavuta yo gukoreshwa n'Imana, Imana izakuzamura. Ariko Uwiteka avugana na Yosuwa ati, ubwo bamaze kumubwira amakuru, ntiwirirwe wohereza ingabo nyinshi rwose, ohereza nk'ibihumbi 2 cyangwa 3 gusa, kuko ayi ni akantu gato kangana gutya, ntiwirushe. Erega koko niko byagenze. Yosuwa arawuhereza abo ngabo ngo bahagere. Ayi, hari icyo babonye baramugani w'Abarundi, kakantu gato, kakantu basuzuguraga, kakantu batahaga agaciro. Reka mubwire, ntabwo twicwa n'ibintu bikomeye, nta nubwo twicwa n'ibintu biremereye, nta nubwo dusenywa n'ibintu bikomeye. Kakantu gato, kakantu wasuzuguye, kari ureba rwose. Yesu nashimwe cyane. Barakubitwa Abisirayeli barakubitwa ngo hapfamo abantu 36. Yosuwa n'abandi Bayisirayeli ngo bisiga ivu nk'uko imigenzo yabo n'imihango yabo yari imeze, baririra Uwiteka, batakira Uwiteka. Yosuwa aravuga ati, Mana, ibi ni ibiki koko? Ibi udukoreye ni ibiki? Ko wavuganye nanjye kuva nyambuka, ukambwira ngo nta muntu uzampagarara imbere kugeza kubaho kwanjye kose, none ni gute? Ni gute Abisirayeli banguye mu maso? Tabaye. Ese kucuje kudukoza n'isoni Mana? Kubera iki iyo turekera hariya? Hari igihe bijya bitugera, ukagera ahantu wibaza utarikoze, Mana, niwe wavuganye nanjye? Niwe wavuganye? Ntubona ko duhawe ijambo ry'uko tuzashimbushwa, ry'uko ibyariwe n'uburima n'inzige n'akagungu Imana izabidushungusha, izabigarura? Ntibigutangaza ubonye bitagarutse, ntibigutangaza ubonye umwaka ushize noneho ubuzima wari urimo bukagenda bukaba bubi cyane kuruta ubwo wari urimo, kandi Imana yavuganye nawe, kandi wabyakiriye, wabigize ibyawe. Amen. Reka mubwire, nimureke tukure Akani n'iteraniro ry'Imana. Akani ashushanya ibintu byinshi. Ntitukiba, ntitugisambana, ntitugisinda babikoraga, n'abatabikoze ntabyo bakora, nta n'ibyo bazakora. Yego niko biri mu mitima yabo, kubera ko ingaruka zabyo ni mbi. Ngo nutagira inka bajya abona muzirisha. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Tiwabikoze n'ibyo, ariko nimba utibura beshya, nimba udasinda urasambana, nimba udasambana uri umwibone. Reka mbabwire ikintu kigiye kudukora, ikintu cyitwa Akani kiri mu mitima yacu, ni ikintu cyitwa ubwibone, kandi ubwibone bugendana n'agasuzuguro, kandi
igicaniro biri muri bya bintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga, bizira urunuka. Turabyina, tukaririmba, tukishima, tukabira ibyuya, ariko turacyafite kakana kawe ubwenge muri twebwe. Turacyagafite akandi tubana nawe, akandi tugendana nawe, tuzi ko ari twe bantu bifura babaho, tuzi ko ari twe bwoko bwiza burenze ubundi bwoko. Imana itubabare bose yakandi. Noneho ngo bamaze kurira baboroze bisize ivu bagize gute, Uwiteka abwira Yosuwa, arongera muha strategy na metode na tekinike, aramubwira ati hamagara imiryango yose ya Isirayeli, maze nkwereke icyo muzira. Yesu nashimwe cyane. Barahamagara uko imiryango iri n'uko amazari byose babivaho, baza kugera rero umuntu ku giti cy'umuntu ku giti cye, bigwa kuri Akani. Niho hari ijambo ryavuze, Yosuwa aravuga ati Akani mwana wanjye, mbega ishyano, ariko uzi kubona uvugana n'Imana, uhabwa amasezerano n'Imana, kandi uzi neza ko Imana itabeshya, uzi neza unabihamya, ufite ibihamya birenze kimwe yuko Imana yavuganye nawe, byarangira bikagenda ukubiri n'ibyo Imana yavuganye nawe. Iri jambo Imana yari impaye ngeze mu bihe bibi, ibihe byo gutonganya Imana. Imana njyewe narambiwe, hashize imyaka ingahe kuva muri 2000 na kangahe umbwirira ijambo, wavuganye nanjye binyuze mu kanwa kanaka mbese byinshi, none urabeshya. Hari igihe ugeraho kubera ikibazo cyakubayeho karande, Yesu nashimwe. Areba bajya biririmbira ngo Imana ngo ikigeragezo si karande, nuko iki tugase gishobora kukubaho karande kubera ko kwesheni Imana maze kwitotomba n'ibintu nk'ibi narabivuyemo rwose. Yewe njya nkunda gusaba Imana imbabazi. Mama pasiteri yampamagaye nijoro ambwira ati umbabarire ndarwaye, uze uhagarare mu mwanya wanjye abari wowe uvuga ijambo. Siko byagenze. Valeri yari yampamagaye ndamwangira, nawe nuko atari hano, nzana ibinyoma byinshi. Akani reka mbabwire, Akani ntatinya muri pasiteri, ntatinya muri mama bisho, reka fa gukomanga wa niyo urungurutse gato arakwinjirana kuko aba afite tageti y'icyo gushaka. Ubu nzajya mpagarara imbere y'ubwoko bw'Imana mbabwire iki, mvuge iki. Dore abandi ntondesha umurongo, dore simbivuze mwaseka, reka sinshaka kubasetsa, nta rwenya, ariko nari nanze, nari nabivuyeho, nari nivumburiye Imana kuko itankorera nk'ibyo ikorera runaka. None se njyewe sinsenga, none se njyewe sinakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, none se sinaguhaye ndetse nkanabyatura nkavuga ngo njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Na Yosuwa yari yabivuze, none se byamubujije kugendana n'Akani? Haleluya. Imana idufashe kandi tubabarire. Imana rero iryo jambo, reba, suzuma, reba mu iteraniro hariho umuntu wenze ku byashinganishijwe.
uwo nguwo kandi wibuke ijambo ryabivuze ngo uzakora ku kintu kiri muri uyu mudugudu ngo azaba akururiye iki? Ishyano, ibyago n'amakuba abikururiye urugerero rw'Abisirayeli. Yesu nashimwe cyane. Nshuti bavandimwe, iri jambo ni iry'Imana si iryanjye. Yewe Akani uri hano, Akani we reka mbabwire, Akani byamubayeho. Azize iki? Ni umwenda. Nta nubwo bavuze ngo ni imyenda, umwambaro umwe sinzi agaciro kawo, ariko nta gaciro umwambaro wagira gakurutira abana wabyara. Tureke intama, tureke inka, tureke n'ibindi byose, tureke amasafuriya n'imbabura, tubireke, ariko noneho duhagarare ku bana b'abahungu n'abakobwa. Amen. Ubakururiye kurimbuka kubera ibyifuzo byawe bibi, kubera ujya kwifuza ibyashingamo, warangiza ukagenda ukajya no kubyibuka ukabyiba. Naje guhishurirwa ibyashinganywe. Reka mbabwire ibyo ari byo. Ni ibyaha. Niko nahishuriwe. Ni ibyaha byacu. Yesu yarabyikoreye. Yesu yarabibambiwe. Yesu yarabibambiwe Igorigota ku musaraba. Ni iki cyamujyanye ku musaraba? Ni iki? Ngaho bimbwire koko. Tekereza nawe. Niyo myenda n'amakositime n'amazu n'amamodoka ntabwo ari byo yapfuye. Amena. Ibyaha byacu, ibyari kutubuza ubugingo, bya bindi nibyo yikoreye, nibyo yashinganye, nibyo yajyanye, yarabyikoreye, nibyo ntibikiri ibyawe. None turiho turagenda twomboka, tugenda twihisha pasiteri, tugenda twihisha umuyobozi w'indirimbo, tugenda twihisha, twinjira aho tutakagombye kwinjira, tugenda tukenda ku bintu tutakagombye kwendaho. Kavuga uti reka nkanyweho nta kibazo, reka gotomere. Uri urenda ku byashinganywe. Reka ngende ntawe ubona pasiteri ntambona. Ukagenda ukajya gukirigita no gukora mu mabere y'abagore. Imana itubabarire kandi dufate. Akani we, uri urashaka iki? Uri urashaka kurimbuza ubwoko bw'Imana. Uri urashaka kubuza Imana gukora kandi Imana ishaka gukora. Imana idufashe kandi tubabarire. Reka ngaruke kuri Akani. Abana be bararimbutse, nawe ararimbutse. Bya bindi yibye ntacyo bimumariye, ahubwo bimuteje umwaka, bimuteje akaga gakomeye. Reka mbabwire, kwenda ku byashinganywe bitera akaga gakomeye. Yesu nashimwe cyane. Nzi abantu benshi bitwaje ibi bihe bya korona, bakani benshi ubu babaye abajura ruharwa kandi bararerewe mu nzu y'Imana. Babaye basambanye basinzi bararerewe mu nzu y'Imana. Kubera iki? Hari ibihe byiza babayemo, bagendanye n'iteraniro, bakishimira ijambo ry'Imana, bakishimira indirimbo n'ibindi byose bikorerwa mu nzu y'Imana, ariko barangiza bakomboka bakajya kwenda ku byashinganywe, noneho bikarangira bagiye burundu, bavuye mu nzu y'Imana, bavuye muri protection y'Imana.
bavuye mu burizi bw'Imana, bavuye mu bwiza bw'Imana. Mbega ukuntu ari byiza, mbega ukuntu ari iby'igiciro, mbega ukuntu ari iby'igikundiro kubona twicaye hano turiho tuvugana n'Imana. Imana iri biganira natwe, Imana iri kubwira ati mwana wanjye, mwana wanjye, ndavuze mwana wanjye, uva mvuganye nawe, nzagushumbusha iby'inzige n'akamungu byagize byariye. Iryo ntabwo ari ijambo ry'umuntu, iryo ni ijambo ry'Imana. Imana ikabikubwira. Umuntu agacika mu nzu y'Imana kubera akarahuri ka byeri. Umuntu agacika mu nzu y'Imana ukaba imfubyi utakabaye imfubyi, ukajya kuzerera kubera wese ku byashinga. Imana idufashe kandi tubabarire. Ndashoje, ndangije mvuga ngo akanyura ahangaha muze gusoma neza. Akandi yaza gusaba imbabazi, Imana nyiri impuhwe n'imbabazi yari kumubabarira, ntabwo yigeze asaba. Kandi mwibuke ijambo ry'Imana riratubwira ngo nkunda imbabazi kuruta ibitambo. Ntabwo yigeze. Ushobora kwenda ku byashinganishijwe ukaba impumyi, ukaba igipfamatwi, ukaba ikiragi, ntumenye n'uburenganzira bwawe, ntumenye n'icyo wakagombye gukora, kubera ko Imana itubabarira. Akandi yaza gusaba imbabazi ati ni ukuri nabibonye, ndabyifuza, nabibonye, ariko Mana nacumuye. We yaravuze ngo nacumuye kuri Isirayeli, neze ku byashinganywe, nabonye umwambaro ariko nta hamwe yigeze asaba imbabazi. Reka mbwire akantu uri hano, singuhamagaye ngo n'imbere, oya, ko siko nategetswe kubikora, ariko nabitegetswe nabyo nanabivuga. Ndetse n'Imana yakunyeretse, sinabitinya kuza kukubwira ngo ni wowe, ariko byose by'Imana yambwiye. Gusa Imana yambwiye ngo akandi uri hano, akandi uri muri iri teraniro, saba imbabazi. Saba imbabazi, Imana ikubabarire, ugaruke mu rugerero rw'Abisirayeli, ugaruke turwane intambara, turwane urugamba turi kumwe. Ejo tazajya kurirwa n'imbwa hariya mu muhanda kubera akantu gato wakoze, kakaza kukubuza byose, kakabuza amahirwe, kakabuza iki, kakakubuza iki. Akandi uri hano rero, ndangije nkubwira ngo mu mutima wawe uriyizi, akandi ariyizi. N'undi Yosuwa ntiyaramuzi, ariko ubufindo bumaze kumugeraho ni nkaho yababaye. Ariko uzi kubona uburakari bw'Uwiteka, mushimwe ko twavukiye ku ngoma y'Umwami wacu Yesu Kristo. Uburakari bw'Uwiteka, akandi mwana wanjye ndakwingiye. Yosuwa we Imana yarabizi pe, yarazi ubugobukana n'uburakari, yarabizi icyo Imana iri bukore. Ariko akandi mwana wanjye ndakwingiza, ubufindo bwagufasha. Ariko Yosuwa ntabwo yarazi icyo akandi yakoze, ntabwo yarabizi. Pastor, ni ukuri ntituzajya ngo tubeshye ngo twirarire, sinzi jyewe wenda, ariko n'abandi turi kumwe mbona ari uko. Tuzajya dukoresha kugira ngo tubone bahakane. Igihe tutarahabwa amaso yo kureba bahakane, umubwire uti wowe uri ikizira mu maso y'Imana, wowe ibyo ukora uriho urateza ibyago itorero ry'Imana. Reka rero igihe ayo maso tutarayahabwa, n'ubwo bufindo n'amataktike n'iki, reka tujya dusenge, tujye imbere y'Imana, dusabe Imana iduha ayo maso. Ni ukuri Imana ntinaniwe kugira icyo yadukorera, ntibinaniwe. Ariko hari bakandi beze ku byashinganywe, bari mu iteraniro, abandi baririmba bakaririmba, babyina bakabyina. Akandi we wihane guhera
munsi wihane, Imana irakuzi, Imana irakubona. Ijambo ryayo riravuga ngo murabikora nkabihorera mukagira ngo mpanye namwe. Reka nkubwire, ejo ntibazakubundeho ikirundo cy'amabuye kandi wajya gusirimbuka biri byuye, kandi wajya kubwiriza ugasarara. Mwakira ijambo ry'Imana. Ndasoje. Ariko akanya ugende wisubireho. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Reka nsenge nsoza kandi nsabira abantu umugisha. Nyiricyubahiro, nyirikuzo, nyirububasha n'ubushobozi, ni wowe Mana muremyi w'isi n'ijuru, ni wowe Data udukunda, wadutoranyije utuzi, ubana natwe utuzi. Ariko emera Data tuguciriye bugufi, bakani turi hano tuguciriye bugufi, tugusabye imbabazi, utubabarire kugira ngo tutaba ibyago n'amakuba, tutabera itorero ryawe ibibazo n'ibigeragezo, tutakubuza kugira icyo wagakoze kandi ugomba kugikora. Mana ishobora byose, twebwe tugusabye imbabazi kugira ngo tubabarire aho twagucumuyeho, utubabarire aho dukomeje gukosereza, utubabarire aho twirengagiza tukarenga ku byo dufite bitari byiza kandi tuzi ko wanga urunuka. Ibyo Mana ijambo ryawe riratubwira ngo dushobozwa nawe Kristo, duha imbaraga tubashe kubireka, duha imbaraga tubashe kubyanga, duha imbaraga tubashe kubizinukwa, maze izina ryawe ryubahwe, tubashe gukorera mu bwami bwawe, dukore ibyo ushaka, dukore ibishimwa nawe, nidukorere mu busa, nitukore ibizatubera impfagusa. Reka Mana buri wese wumvise iri jambo, buri wese utsinzwe naryo, umugirire impuhwe n'imbabazi nyinshi, wongere umugarure mu rugerero rw'Abisirayeli, wongere umugarure mu iteraniro ry'abana bawe. Ni ukuri ntumugire ruhebwa, ntumugire ruvumwa, ikindi kandi ntakomeze kwiyoberanya Data, kuko ibyo ngo nibyo wanga kandi ukabyanga urunuka. Umugisha buri wese wakandagiye hano, kandi ijambo ryawe rigira aho ritukura n'aho ritugeza. Izina ryawe rikomeze ryubahwe ibihe byose. Amen.